Hello everybody, reka nizere ko mumeze neza. Nje meze neza nguhaye ikaze kuri Genesis TV by'umwihariko mu kiganiro de Vogue. Amyoga anje mutangana nizere kutaza kujya kure ya screen yawe. It's Friday. Tugiye gutuma utangira weekend yawe neza. Kanizere kukiri hafi ya televiziyo yawe kandi dateganya kuvanaho screen yawe. Well, nabwiye ko turi bugaruka noneho twinjira mu gice cy'umutumiga. Tugiriwe neza. Mwiriwe neza. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Ibwira abantu badukurikiye. Amazina yanjye ni Iraguha Giselle NIDA, nkaba mpagarariye Nipe Design. Nipe Design ni iki? Nipe Design ni fashion company, company ya fashion, tukaba dukorana iby'imideli nk'uko mubibona. Yes. Nipe Design bisobanuye gute? Nipe Design ubundi nipe ni ihagarariye ni izina ry'igiswahili nipe bivuga give me or give nipe like uduha wow. Design cyangwa natwe tukaguha design. So niyo mpamvu nafasha ako kazina Nipe Design kuko nashaka ko abantu buri wese yaduha design ashaka cyangwa se natwe tukaba twamuhereza design. Wow. Nice name kabisa mwayitekerejeho cyane. Murakaze. Yes. Oh, umudesigner ni NIDA. Ari hano kugira ngo atuganirize ku bijyanye n'ibyo akora bijye bitandukanye nk'uko muri kubibona hano kuri portmanteau yacu hariho ibikorwa bya NIDA kuva muri Nipe Design. Kuki wahisemo ijambo ry'igiswahili? Wenda ushobora kuba ufite inkomoko ari hantu cyangwa? Icyo ni ikibazo cyiza. Nubwo navuze ko ari izina ry'igiswahili, of course ni izina ry'igiswahili ariko Nipe ni ihagarariye NIDA. So oh, nazo kwangu NIDA Design ndavuga reka nshiraho ni ihagarariye harimo NIDA hanyuma na pe urumva yo nuko nese nkumuzana nipe ariko ubwo ndumva harimo ako kazina kandi izina ryanjye ririmo kandi rikanagira ubusobanuro kuri company yanjye. Nije kingana gutse Nipe Design ikora twatangiye muri 2019 mu kwa gatatu. 2019 ni imyaka igera muri 3 ubwo mumaze kugera kuki? Ubu ngubu igihe twatangiriye tumaze kubona abantu bamaze kugira abakiriya bamaze gushima ibintu dukora ibintu uhawe natangiriye sihundi nagiye naguka natangiye mfite wenda simujye kuhitamo kwanga achievement zindi ariko kuba twatangira hari ibintu nabashije kuba ni president twashe kuba twageraho team runaka you know nuko nguko. Donc ubona Nipe Design ifite akahe kamaro mu ruhando rw'imideli hano mu Rwanda? Akamaro Nipe Design ifite nuko twambika abantu abantu iyo batugannye tubasha kubambika tukaba twabaha ibyo tubaha serivisi badukeneyeho kandi ikindi na expectations zabo tukaba twagerageza kuzi meetinga sometimes tukanazi exceeding. Wow. Nice. You know iyo umuntu akora ufite hononoho ibintu byavuye abafite aho cya gitekerezo cyavuye akavuga ati noneho najya mu mwuga noneho wo gukora tailor kagezaho noneho ugera nko kuri ibi bintu ubu igitekerezo cyaje gute byatangiye gute ukuntu byatangiye nakuze nkunda ibintu by'imideli reka mvuge gutyo by'imideli na fashion byose birimo bya modeling nakuze mbikunda nubwo nabikomeje ngo mbikore ako kitekerezo cyakindimo hanyuma biza nkajya nkunda kora kuna abantu bambaye neza nkareba ukuntu bajyanishije bakoze iki hanyuma nkakora no kwatendinga ama event ya like fashion shows cyo gihe narigaga bisanzwe ariko ngumva aho byabereye hose numvaga ari ikintu cyamfatira umwanya hanyuma kugira ngo kino gitekerezo nyigire naje kuvuga ati urabona mu Rwanda bashaka barimo barapromoting abagore like no nzi kwanga abagore gusa nyine bashaka ko abantu bose bikorera buri wese ababarwiyemeza mirimo of course ufite akazi kandi ukora ariko ukaba wanakora wanagira ikintu bikorera nza kubitekereza ndavuga ni uwagira ikintu nanjye nkuru nari ifite akazi kari keza hanyuma ndavuga ni reka ngira ikintu nkuru nangira ibintu by'imideli at the same time nanakoraga kugira ngo mbanze rebe uko bigenda ni iki mbanze byese mitemo hanyuma mbijyamo nangira kubitangira gahoro gahoro ngura nguri mashini of course ngira n'umutayeri nyitangira hanyuma nyine nangira kureba ndavuga ni kuko nyine nkuko nababwiye ndakundaga fashion ntabwo nari buhite picking indi business kuruta iyo nari nakundaga njye passion yanjye nari ifite ubwo rero nuko nabitangiye maze kubitangira biragenda nisanga ahubwo mbigiyemo cyane kuko fashion ni nini cyane n'ubu ndacyabyiga nisanga nabigiyemo no kugeza n'uyu munota
ubu none ndi muri fashion like full time. Wow. It's nice. Urumva ko yavuye mu kazi na kukari keza gatari kagize oya twaye ariko aba focused ku mideri. Urumva ko ni kintu cyiza cyane. I hope you found your real career. Yes, yes. Yeah. Mm. Abon, yes, umaze kubijamo hari noneho imyambaro wagiye focusing aho uri gukora ugitangira kugeza n'ubu ngubu ni design yibanda kwihe myambaro. Imyambaro actually that's a good question. Imyambaro nagiyeho nakoze kuko fashion irimo ibintu byinshi. Fashion irimo ishobora kuba casual, ushobora gukora ibintu biri casual. Imyenda nyine yabamo ibintu byinshi bya fashion. Nge na focusinze ku bintu bya office. Wendi mpamvu nakubwiye mpamvu nagiye kuri focus ya office ataya nuko nari ndi okay akazi nakoraga byari muri office. Noneho ndavuga ni uratinze mu kintu ufite na connection uvuga ati wenda aba hari abantu nzatagetinga ndi kumwe nabo tubambike imyenda. Si ndashaka ngo ngasobanure kano nabo muvuze ngo nagiye kugira ngo nagetinge cyane kuri office kuko aribo abantu nari mfite nari mfite nabandi baba bakunda ibintu bikaje ariko narebye ibyo ndimo nabantu ndi gushaka gutagetinga mbona abenshi like bakunda imyenda ya office ataya mu ma office mu ma ceremony n'ibiki byose then mitamo kuba nahita njya mu bintu bya office ataya. Wenda hano twazanye biki ariko umunsuye cyangwa nabaducekinga kuri ama business page yacu ubona ko imyambaro myinshi ni ibintu biri office ataya cyangwa se ceremonial. Good. Urabona ko ukora amashati y'abagabo na amashati meze cyane. Uhera kuki uri guhitamo utu design? Urabona iyi shati umaze kuyikora? Ndumva ifite n'umwenda umeze neza kabisa. Ugendera kuki uhitamo utu design twanyuma mugenda mwongeraho? Ni ukuvuga ngo icya mbere mita wenda hari ibyo dukora tuvuga babyita plate a pot ibyo kujya mu kiraza wenda fata agende name nabanje kugira ngo skin yawe uruhu rwawe rumeze rute ese urashaka kubijyanisha gute se occasion bijyanyemo ni iyihe. Ariko iyo ndi guhitamo reka nimagine wenda ndi guhitamo mu kiraza hari wenda kugira dukora ibyo ducuruza manza kureba ati se nkavuga ni tisi mezite ni ese sagute nk'urugero nk'inge ni rouge bordeaux noneho ndavuga reka njyanishe akantu nabwo nazanye amapantaro ubundi dukora amashati n'amapantaro ariko nazanye zita amashati kugira ngo tupresentinge so noneho nareba nkavuga ni let's say reka turebe ndaramutse ashyizeho wenda yambaye ipantaro y'ubururu ese nakaye kantu nashyiraho kajyanishanya n'ipantaro ye. Ubwo rero nkajyanishanya nkavuga ni ese wise umutuku wajyana na rouge bordeaux urumva ntabwo byanajyanamo. Ndeba amabara mbona yajyana n'itise ubwayo kwimeze ubwo byaba bigiye no kubakira kureba ndeba umuntu ndeba uruhu rwe like skin imeze gute then nabyo biramfasha cyangwa se uwo mwenda wujyanye kuko hari nk'amakara apika cyane ku buryo baza kubaza umukiriya usugiye he urabushaka umwenda gutya na gutya nabyo biramfasha. So kuri wowe noneho ukunda kwambara imyenda imeze gute? Urebye ubundi nkunda kajo nubwo navuze ngo nafokasize kuri office undi ibintu biri kajo. NIDA umubonye ntago nkunda guhora mu costume iyo nayambaye cyane mu kazi ariko nkunda kwambara ibintu biri kajo bituje. Ngerageza kubona nambara ibintu biri office atacyanse ibintu biri kujya elegance ze n'ibiki ariko ari ikintu runaka mvuze ngo ngiye ariko busanzwe mu buzima busanzwe nkunda kwambara imyenda iri fashionable of course ariko iri kajo. Turi kwerekeza ku musozo nago wenda dufata umwanya munini ariko nanone hari ibaza abantu baba bibaza bakavuga se niki wabwira nk'aba n'abatoya cyangwa se na buri muntu wese wagerageje gushaka kujoininga wendi career akabikunda ariko akaba atabona imbaraga zo kubikora. Icyo ni ikibazo cyiza kandi uretse nawe ukimbajije n'inshuti ziracyitubaza bakavuga se wabitangiye gutundi n'izo mbaraga wazikuye. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubashe kuba kugira ngo nsubize ikibazo cyawe nuko mwarubyiruko mwe aho waba uri ushobora kuba ufite passion nkuko natanye mbikubwira ukumva hari ikintu wakuranye uzi ukunda utakazaho umwanya cyane wawe none bikarangira atari nabyo wize bikarangira atari nabyo ukurikiye cyane ko wenda baguhitemo sexio cyangwa se wenda n'ababyeyi bafite ibyo baguhitemo ariko inama nakujya nuko wareba ibyo ukunda passion yawe ni ikihe kintu nkunda nkunda nakazaho umwanya cyane utangire ucyubakire utangire urebe ukuntu wakongera ubumenyi ugisura ukivizite usura ababikora n'ibiki nubwo utari watangira kubikora gutyo bizagenda biguhereza ide binaguha imbaraga zo kugira ngo urebe ko wabijyamo kandi koko nta kintu kiba cyoroshye kugitangira ariko taking a risk uvuga ati reka mbijyemo
burya na information zirahagije n'ubumenyi ukura muri bagenzi bawe n'ibiki nabyo ni part of the business sibyo gihagurukane passion yihagurukane ube washyiramo wafata intera ubikore then gunego za cyangwa se ni na passion zawe zi following wow usobanuro bwiza cyane hanyuma ni design hari byifite none hari nibyo yifuza kuzachivinga mu myaka iri imbere nibyo yifuza kugeza kuri ba bantu bayigana mu myaka iri imbere twextment hitatu wenda utekereje usanga ni design nko muri cyo gihe bizabimeze gute mwifuza kugera kuki cyo ni kibazo cyiza ubu ngubu ni pe design turashaka ko meme nabakira dufite na support baduha dureningi nayo ni support no kuba natumiye nabyo ni ikintu cyadinga value kuri business yacu so no kuvuga ngo ni pedizine turashaka kugera kuba twakamamara urugero nk'uko ngo kwenda nkuri kudukurikira ari muratumenya turashaka ko ni pedizine yo na mu myaka nk'itatu iri imbere tuba wansi uwo wabwira ngo ni pedizine herereye he cyane ko mu Rwanda harimo abadizayini benshi natwe utumenye ni ukuvuga ngo mu myaka itatu dushaka ko twaba dufite team nini ubu ngubu dufite team y'abantu nka batanu ariko dushaka ko twaba dufite team nini n'ibikoresho byinshi bihagije ku buryo buri wese aza akabona tubasha ku managinga production yose ihagije ku buryo tutagiramo any delays or something nkawe ni design abantu badukurikiye barifuza yenda kubasangiza ijambo ry'ubuzima ubuzima mu buryo bwa fashion cyangwa personal like be relating so no kuvuga ngo ikintu nabasangiza cyo kisomo ry'ubuzima nuko dukore cyane ukore cyane se kwanga ukore like muce zavuga ngo se ngo nyine be hard working person ariko nanone be smart mu byukora ugushaka gukora cyane ukagira amajoro gakore cyari ko ibintu n'iyanshi bigira so kora cyane n'ubu munebwe saving a time umwanya we n'utakaze ku kintu ubona like gifite cyane cyane nk'urubyiruko ndi kuvuga nk'urubyiruko kora cyane usave ngo umwanya wawe wige funguka wige hani gabe ndi bavuga ngakanyoni katagurutse ne kamenye iyo bwera wige afunguka ijya mu bintu runaka n'ujagarara ari kujye mu bintu wige hanyuma ikindi umenye icyo ushaka mu buzima kuko iyo ukimenye kiguha n'umurongo ngenderwaho umenye gufata decision you know tumva ari byo nibyo bintu ngiye bikunda kundanga uziko ufite talent ihe yikubwire yimbwire it's funny maybe ariko from the day one we talked ufite ya spirit yo go preaching serious okay thank you so much sengera kuri zone tempo tayari Yeah. Merci beaucoup. Wow, ayako karagaciye mo bon turi gusoza ariko reka ngubaze wenda kabazo kamatsiko kari related n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kumuntu yambaye link ni ikimenyetso cy'uko ari engaged. Kuri yambaye ring biterwa na ring yariyo. You mean engagement ring cyangwa ring yariyo? Kwari na ring bakoga bafata bake. Yes. Oh. Ubu rero ku bintu bya ring nagiye mbona abantu bari married bazambaye n'abatazambaye kandi still bafite title bafite so it wasn't identified na ring so nkuvuga ngo muri ino minsi biragoye kuvuga ngo uyu yambaye ring kuko ari engaged kuko hari n'abatazambara kandi bari engaged of course nakamenyetse ko kugira ngo bigaragaze wenda unirimite una stop akavuyo nibiki cyangwa se ubugaragaze uvuge ngo ndi kuri iki ariko ntabwo bivuze yuko nubundi kubuzambaye cyangwa atazambaye bivuze ko uri mu kintu runaka ushaka ukirimo kandi unakigaragaze kandi ukirimo njye niko nyambibona iyo ni my own judgment ubitewe n'ibyo njya mbona n'abantu wowe ubibona gute se wowe ubonanye ringi wumva ko no nekereza ko kuba uri engaged no kuba wowe donc ubyiyumvamo ni ikintu gitandukanye ushaka ko wambaye iyo link ariko mu mutima atari ko bimeze cyangwa se umuntu akibwira ngo muri kumwe kandi udahari I can say ko sometimes ushobora kwerekana ko wafashwe ariko in the time nabwo ushobora kwerekana ko n'ubundi ntacyo bivuze kuko tujye tubona abantu exactly yeah well thank you for the question I don't know why you asked but that was very interesting no we
Ukuvanga nyine. Yes. Reka noneho rero tugira abantu bifuje kubona byinshi bitandukanye kuva muri nib design bifuza gukoresha wenda nib design bakaba bakorera ibintu bitandukanye hamyeda bagira amakanzu meza wenda ibi nibyo biteye azahe cyane cyane ko atagize wenda preparation ihambaye ariko bifuza kubona like kuri Instagram, Facebook n'indi platform ushobora gukoresha ama bakakugana Mukuri bizadushimisha kuba ndanabashimiye kuba muri gukuri cyane abari gukuri cyane kino kiganiro nawe nabashimiye namwe ko mwadutumiye abatumirwa bacu hanyuma ikintu aha mwadusanga nkuko nayivuze dukora muri mic mic iri mu mugi hafi na chic ni iri mu mugi kuri flow ya kabiri hanyuma umuryango wa 19 ikindi kuri Instagram turi nipe designs kigali wati ubona na logo n hanyuma kuri na Facebook nabyo niyo dukoresha ahandi turimo turapanga ko turimo turakora kuri website kugira ngo nabana baje tujye tubasha no guseringa no hanze ya turacyari urumva imyaka 3 haracyari turacyafite urugendo rurerure ariko naho ngo mwadusanga yes murakoze nibabagane rero baba tezi imbere duteze imbere igihugu cyacu duteze imbere ibyakozwe n'abana b'abanyarwanda duteze imbere nibyakorewe hano mu gihugu cyacu igihugu cyacu cy'u Rwanda Well, niba nakuniganya ijambo, say something, hanyuma sign up. Na urebye ndabikunze ibibazo ni byiza nkuko nabikubwiye ndishimye ko mwadutumiye namwe mwadukurikiye nabyo namwe turabashimiye munatugana nkuko yabivuze kugira ngo muze munatuteze imbere kandi kini munatwishe nkuko twabwiye tu nipe design duhereze design natwe tuguhindi ni ku izina ryacu nicyo rihagazeho Murakoze. Reka mushimire cyane. Merci, yes. Welcome next time. Ano Isaba Morogo. Thank you so much. Thank you too. Hanyuma rero reka nshimire mwebwe twabanye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mbibutse ko mbona abantu bagaciro cyane. Genesis TV rero ni 387. Kuri kanal please tugaragara neza cyane day to day. Ariko nanone reka mbonereho gushimira abana b'abanyarwanda bamodo b'abanyarwanda abo ndi kuvuga wenda ni abaherutse kwitabira Milan Fashion Week ibera mu Butaliyane Christine Munezero wakoze akantu keza cyane uhagarariye igihugu hanyuma n'abandi benda kwitabira deja ubu ndibaza yaratangiye kuko yari kugomba gutangira 28 nzeri uyu mwaka wa 2021 iyo nayindi ni Paris Fashion Week yagiye mo aba modo bo mu Rwanda kuva muri we best models ikuriwe na Franco yes ni abarimo Ines Pamela abarimo Isheza Morera ndetse nuitwa Kenta reka mvuga ati kudos to you guys guhagararira igihugu cyacu cy'u Rwanda nshimira yo twabanye nanone kandi mutura karimbo ka weekend igendwa winjoying teacher by harmonize anyuma mukomeze kuryerwa n'ibiganiro Genesis TV ibategurira Genari Ange mutangana at next time